Shalom, turi mu minsi ijana yo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Tugeze ku munsi wa 60. Ijambo nifuza kukubwira ni iri ngiri: tanga imbabazi. Kubwira umuntu wababaye ngo atange imbabazi, bamwe babifatamo kumwendereza. Ariko hari icyo nshaka kukwibariza. Yesu asutse, ninde waje kumusaba imbabazi? Ariko yarazitanze. Gutanga imbabazi biratubohora. Gutanga imbabazi biratwubakira. Gutanga imbabazi biraturema. Nutegereza ko uwagukoshereje azaza kugusaba imbabazi, uzabona bake. None se, ko hari igihe gutanga imbabazi biba ngombwa kugira ngo ukire, uwo muti urawangira iki? Ndabizi ko bigoye, ariko nusaba Imana izabigushoboza. Ubundi si ibyo washoboye, ni wowe wabyishoboje. Kuba warabayeho se, ni wowe wabyishoboje. Kuba wariyubatse se, ni wowe wabyishoboje. N'imbabazi Imana irazifite kandi izaziguha. Tanga imbabazi maze ubuzima bushya butangire muri wowe. Nyagasani akumurikire kandi umugisha we uguhoreho urakabaho.